Murakoze, nitwa boyfriend Patrick, ndi nyiri mitoma muri city, gutigita inoti ndiniti, natomoreye June ya giti, nta wansobanura atari giti, ndi ambasaderi wa Equity, nadutse kubw'imodoka ya Vewiti. Ninjye gitipe cy'agatima, ukundebe ex wanjye ni Muheto. Gusa Muheto niyansabye amavuta, ahubwo yanguriye moto. Amaze kungurira moto, mwitura kunsura muri ghetto. Mwituye kunsura muri ghetto, yanga kunsura muri ghetto. Yanze kunsura muri ghetto, nanjye mitamubwira ngito. Igitipe cy'agatima n'imiterere mitamukatira. Ubu ndi umwe mu batipe bateye nk'igitera ariko bakatiye Miss Muheto. Ndi umuhungu w'umuhanga, aho bahunga sinjya mpunga, nega impanga. Umuhangara we murenza impinga, sinjya mpunga muhahage. Nubwo ubutaho ari nkatoyi, ariko ninjye muhungu mwiza, umwaza, umwiza, mwese, mwise, umwere. Ntabimwira, nta n'umwate wo kumwaza, ndi umwami utari umwana. Ninjye mwarimu w'umwarimu wa mwarimu, n'umwari wawe amenya kwitama. Ndi umuhungu wa Rugaba, ugaba kandi akagabira ntawe umugabira. Uganza atiyambaje ingabo, akaba umugabo nyamugabo, we bigango bitagira ingano. Ndi igitipe cy'imiterere, abatoto barahamufatireho, buriya mberetse ibituza ni nk'ubusitani, gusa dizi na satani. Ngiye kubabwira uburyo rero sheri wanyababesha. Nimumara kumva ukuntu sheri wanyababesha, ubundi mufate umwanzuro. Let's go. Hoshi hoshi nta by'abasheri, abasheri bareke barabeshasha. Uriya musheri wita shu, kuri wuri nk'ishashi iri gusha. Afite nanjye ajya nyita shu, sindi umubisha ngo nkuhishe. Sheri wowe ntago mubeshera, jya wishimana n'ubushera. Niba sheri wawe waguteye ishema, shu muri gushingirira amashu. Sinatuma ushanga ufite sheri shumi, jya guhinga amashu kuremo kashi, wirire sho kuri sheri wawe ngende shuwa. Ikindi kandi ndi na juwa, sheri wawe arakubesha sha. Sheri wawe arakubesha, nanjye akambesha. Akubesha ko ntawe muresha, nanjye akambesha ko nawe turesha. Sheri wawe jya umubera umushuma, ntakakurushe kubesha. Akubeshe nawe umubesha, mukubesha mwese mureshe. Ubayisha ari kumbesha, ariko nanjye ndi kumubesha. Sheri wowe afite abasheri benshi, nawe mushire kuri benshi. Sheri wowe aragucenga, nicyo gihe ngo wiga amacenga. Agucenge nawe umucenga, umukunde papa sari ukurya icunga. Nagusaba kujya ku mucanga, umucenga umusabe kurya icunga, kuko sheri arakubesha sha. Abasheri batera sitiresi, sitiresi zitari resi. Niba ubyumva mbwira ngo yesi. Abasheri batera na kesi, ndavuga kesi ya rosi. Izi sinzozi nge na rosi. Tinya umuntu ugurira kiroze ukamubwira ngo kamukoroze, wacuranze ya tomukoroze, nyuma akagenda kwita ikirezi. Imbere yaravuga ngo shu uri nka Yesu. Usanga nk'umusore Merisi ari mu rukundo na Merisa, Merisa yikundira Elisa, Elisa yikundira Rayisa, Rayisa yikundira Royizi, Royizi yikundira Rowize, Rowize yikundira Wizo. Cyangwa ugasanga nka Chita ari mu rukundo na Nikita, Nikita yikundira Makuta, Makuta yikundira Marita, Marita yikundira Marite, Marite yikundira Emerita, Emerita yikundira Pita, Pita kunda Anita, Anita kunda Anta. Abasheri barabeshasha. Kandi no mu cyaro nuko usanga Habimana
akunda nyirimana, ugasanga nyirimana akunda k'Imana, ugasanga k'Imana akunda Semana, ugasanga Semana akunda Mukamana, ugasanga Mukamana akunda Nsabimana, ugasanga Nsabimana akunda Nshimiyimana. Gusa bose ntago bimana, ahubwo barahana. Nubwo mu cyaro bakorera mu mihana, mu mujyi hani muntu bombi baba bakora amahano. Nubwo mu cyaro bakonsoma 100,000, mu mujyi 1,100,000, bombi Imana izabahana. Burya abasheri ni nk'amacupa, nibaguhamagara jya ubakupa, na fone uyijugunya utipa, ahubwo babwire ngo murakapu, niba ucuruza ntukabakupe, ibicuruzwa jya ubibera kipa. Sheri wawe n'umukopo uzabura na silipa, nyamara wari ufite igikapu, mu bapipo wari uzwi nk'umukapo. Abasheri barabeshesha, burya abasheri ni nk'amacupa, oya ariko nanone ni nk'agacuma, nabwo agacuma k'inzoga y'umuci. Agacuma niko mwicara ukagacurura inshuro 10, ukagacurura kari bucece, kakagucanga ukakagira inshuti, ukakagira inshuti inshuro 10. Iyo ukagize inshuti inshuro 10, buke buke kakubyinisha jeje, ukabyina jeje kari bucece, kakagucyura mu gicuku, ukagatera umuco wowe gucuya, kakanagucurika mu rucura. Abasheri barabeshasha cyane, ab'abakobwa bo bakongeraho n'akantu ko kwikunda. Abasheri barabesha cyane, ab'abakobwa bo bakongeraho n'akantu ko kwikunda. Muti gute? Bajya bafata abatipe kunda, babasaba kurya itunda, bagahita bataka mu nda, nyamara abatipe babahaye ipinda. Bamara kurya ipinda bagatera abatipe agahinda, bakanga ko babyina agahinde, bibirinduriye igitanda. Murumva batikunda? Nkaho bidahagije, abantu batuvuye mu mbavu bagatwara izina ryiza nk'abahavu. Abana batipe bahima ibavu, bakarya n'inyama ya hambavu. Wabasaba ngo sheri wanjye reka dukorere mu ruhavu, bagahita bagutera ishavu, ngo mayiravu nawe have mu ruhavu, hatera amabavu njyana Rubavu. Burya abatoto nge mbona atari beta, ubise beta nanagukubita nkagukubita igiti ukumva fera beto. Nta by'abatoto kuri pati, uyu pati mu muhe capati. Abatoto batuma ba moto, nyamara witama amata, ifiriti ndetse n'umureti. De umutoto uramureba ukamuhereza tipu, ukabona aracyari muto, afite nk'itoto rya 13, ukamutinya ukanga kumukoraho ngo ni ribu, nyamara yarataye nk'ibipeti bitatu Nyamata, nangwa shahu Nyagatare. Abatoto murabazi sha, mbabarira disi musuru unyumve kandi unyumvire. Nutanyumva uri kugana imva, kandi nuhitamo kutanyumva ugahitamo kumvira imva, umenye ko mumva batumva. Ngiye kubabwira rero indi poemu yanjye nise ngo Ariteri. Ariko nabona umutoto nkamutaka ntamutahitakara, hagize umusizi tuza hano sha. Sisita wambabariye sha. Yewe nyakubyara wambabariye sha, ho wambaye agapira k'icyatsi. aze tumutake tutamutahitaka, nihagira umutaha ibitaka mite mutikura mutuka, sibyo? aze easy please calm down. Oho! Yesu uraho neza igikobwa, nyiri imiterere itangaje, mutima utabakoreye uwa Gitare, tetero ry'abato, rubuto rudatera ivuto, wowe usa n'ukaraba amata, bitewe n'itoto mbona ufite. Bitewe n'itoto mbona ufite, urusha agaciro na kuruta, ufite byuti nyabyuti, apana ya byuti y'amavuta. Ndabeshera? Nyimubona rero sasa hari ikintu y'umutima umbwiye, baba we uku ndebe pfo ndi kugurumana,
umwotsi ugacumba ujya mu mano, kandi ndabona ufite nyashi karemano. Kuri wowe nashinga aya mano, nkayashinga ntambaye kimono. Nyemerera ntuhakane ngo no, iyo no yaba inshizemo bihano. Erega gushingana nanjye amano si amahano, mayihane mbikubwiriye hano. Buriya njye nkubonyemo honeymoon, kadutangirane honeymoon, tunayitere buri muntu. Nyemerera kuri bundirimbire ya ndirimbo ya Orima ivuga ngo nanjye nkagusubiza nk'imwe. Urumva byaba bijyanye sha. Ubu mu majyepfo, epfiye mu majyepfo mfite y'umuseke usohora igikome gikobwa. Gusa ukimuryamye nk'uri muri koma. Rero niyo waba uryamye koma, sinshobora kukwema icyo gikoma. Ndashaka kuguha icyo gikoma, nikikugera mu ndura ya koma. Abaraho nimubyumve nimukome, turaba twakinzeho turi gukora toronkome. Kuko udaforumye nka fofo, nzemera nikore ku ikofi, ariko nkugurire ka kofi sha. Afite turye na gafi, ubu misende kafina na Fiona, nk'uforowinze ntari fani. Amufiringi yuko nkufana, nawe mfiringa nk'umufana sha. Rekana na Filipo n'ububufu, ni n'uwa feke njye umufera, njye nongeraho ufate feri. Ikindi kandi unabe furi. Abahetazi mwese ni mwihete, kuko weho uyu mutima urambwiye ngo nkubwire, ngo kandi nkubwira nubwira, ngo ntagira undi mbibwira, ngo ari wowe mbibwira, ngo kandi ntarindira kubwira. Nanjye rero kambikubwire ibintu uyu mutima umbwiye. Urambwiye ngo nkubwire, ngo ntukabwera bwere, ngo habwera bwere kabwera, ngo wowe nturi kabwera, ngo uri nyir'ubwiza bwiza bwera. Kandi uyu mutima urambwiye ngo ntawe muresha, ngo wakwireshesh aho uyu mutima wamushwishwa buri gishwishwi, ngo kuko uhereye none n'iteka ryose urawufashe birofisha. Ngo mu mfura urasumba imfura, ngo ni we mfura idateye imfunwe, ngo utakwita imfura nukuri uyu mutima babipfa. Ubundi kera ntarakubona nago nirataga, ariko baho nkuboneye ngiye kujya niratasha. Ngiye kujya nkuratira batito, uratambuka bagatata, abanzi bagatitira, cyane ko ufite n'amataya nepa kurusha ya moto. Nta kibazo, murakoze cyane. Okay, banze ngo dukomeze. Sasa rero ngiye kubabwira poem yanjye nakoze ku Rwanda nk'uwogeza umupira. Ubundi u Rwanda rwacu turutake tutarutahitaka, nihagira urutahibitaka nawe tumutikure tumutuka. Reka turebe. Haya, mwabihugu mwe by'amahanga mureke guhangara iki gihugu. Uyu muhungu nge n'abahiga Perezida Paul Kagame n'umugabo mu bagabo, burya n'umugabo mu ngabo, burya n'ingabo. Niwe mugabo utari umugome, yugoramye arakugorora, n'umugabo rugaba yagabya mugabira iki gihugu. Hoya sinigeze ngana ubugari ngo mbugugune, ngo mugambe ngaya magambo ndi kugamba n'umuhago w'ubugari. Aya magambo ari mu mugambi Paul Kagame n'umugabo mu mukomera amashe. Niwe mu perezida udatera abapipo gupapa numpinga ukora iperereza Patrick sinapapa mfite Perezida Paul. Reka turebe hiteka iyo mvugo Rwanda, muramvuga ngo ni Rwanda cyangwa rukomeze kwanda. Ibyo binera kutarwanga, nkanarwanya abarwanga barukurura mu rwango. Ndimo ndavuga u Rwanda, hapana simvuga urwagwa. U Rwanda rufite icyanga mu mvugo z'iki gihe ruri ku cyangwe. Reka mbaratira u Rwanda, sinabaratira Uganda nangwa disi Burundi. Ndabaratira u Rwanda kuko ndukunda urukundo rwa Burundi, ariko mana yanjye Rwanda. Rimwe
kabiri rimwe gatatu rimwe kane imiterere y'uyu mutipe Patrick nubwo yaba mito Rwanda ntiwaterwa cyane kutarwaye umutezi uwagutera namutera inshuro 10 times 10 I'm ready to die for you rwitwa Rwanda ntagereranwa rudasumbwa ibaze nawe hano Imana ivuga ngo ndayirirwa ahandi ariko ninjya kurara ndari Rwanda we sinabona uko ndutakuwiteka gitera yararutatse sasa nitugitakaye ibitaro kubera ikitwa mituweli ubaho dutuye hari amatara na Tereza wari umutindi ndetse atuye mu biti ubu yarahataye n'itongo yateye mu rutoki ubatuye mu itawuni kandi disi yo mu itawuni haratuje kandi aratekanye kubera ikitwa umutekano haratuje kandi aratunze mu byatunze atunze na etaje mu rukomera amashi yemwe ba Korodina ba Jacques na ba Jacqueline ba Pascaline ba Pascaline ba Patrick na ba Patricia ba Charles na ba Charlene ba Gilbert na ba Gilmeni ba Olifa na ba Olivier ba Eric na ba Alice ba Marita na ba Martini ba Diane na ba Danieli ba Rahureni na ba Rahuresia ba Regis na ba Regina ba Arias na ba Eriette ba Bernard na ba Bertrida ba Samari na ba Sandrine mu rukomera amashi murakoze cyane nitwa boyfriend Patrick murakoze oya sha